Hello? Kiri, kera kabaye noneho uranyitabye. Ya, uraho? Wari waragiye he? Umva mbese ngo aritangurana. Uragira ngo se ntakubaza impamvu utanyitabagara? Oh, so sorry. Nabibonye ko wampamagaye, ariko nari mpuze sha. Ndabyumva, umwanya wose uba wawuhaye chéri wawe Anyesi. Agararengana se wambujije kukwitaba? Ni akazi ka MINISANTE kambujije. Ariko waretse kunyigiraho inyoni nyinshi, Kiri, ukambwiza ukuri ko mbizi mukundana. Sinabihakanye, ariko sinakubeshya wambuza ari we turi kumwe. Reya, buriya nta kimba kure nk'uburyarya. Okay. Ko wari warabuze se, ibiruhuko wabifatiye he? We fiancé yakujyanye mu ijuru ryahe? Ariko mana, umuntu wese umbonye arambaza fiancé, umbonye akamumbaza. Muzumvishwa n'iki ko ntawe ngira koko? Sindabyizera ni ukuri. Maese umukobwa mubi nkanjye ninde wamwiteza? No, ninde wakubwiye kuri mubi, Reya? Aha. Niba hari n'ababikubwiye, barakubeshye rwose. Maze you are an angel from heaven. Ih? Ngo iki, Kiri? Turasa n'umwe mu bamarayika Imana yohereje ku isi yewe. Urakoze cyane, Kiri. Burya disi Anyesi yarakize, uzi gutomora pe. None se, Kiri? Ndakumva, Reya. Ubu ko navuye iwacu nkuzaniye impano. What? Ngo mfite impano, Reya?